Umva rero nkubwire, wagoye papa ntukamukabya. Turanyura kijya mu gasabo, tujye. Nkumva nyine nkubwire. Guys, muri kureba ukuntu ngiye guhura n'umugabo bita Danizo, icyamamare musanzwe muzi. Niko ugiye se naje? Oh, akariri kari karimo. Ngwino. Oh, kaze maze bwana kita ndaye. Okay. Ubu okay, araje nyiri umusitari, ni ukwitonda umuntu akihangana kubashaka, ntabwo biba byoroshye inshuti zanjye. Amazina yabo ari hejuru. Ubu nyine ewa ni ugutegereza, ariko namwe nyine mumeze neza, muri amahoro se? Nanjye meze neza. Uyu munsi ni ku cyumweru, hashyushye, hari izuba, ariko nyine murabizi ko mbakunda, murabizi se? Mwabimenye se? Murabizi ko mbakunda. So ubu rero nyine nabatumiriye umusitari witwa Danizo. Danizo ariko mujya mumumenya, muramukurikira se? Mukurikire Danizo, mujye kuri Marita TV mudushyigikire. Araje abaganirize nk'abantu bo kuri Marita TV, mubaze namwe, muzashyireho commentaire. Nimubona nyine muzakomeza kumukenera, tuzakomeza tumutumire. Okay, turamutegereje Danizo. Dani, nuraza? Agiye gusoza. Ari kuvugira, urumva aba afite abantu benshi agomba kuvugana nabo. Rero umusitari buriya nyine biba byoroshye, twagiye tunyura ahantu hose bagahita bamuhagarika ngo waduhaye ifoto. Mbabwire inshuti zanjye ko umusitari si ikintu umuntu wese nyine uko ubonye, kandi nabo baba ari abafana, ugomba kugira nyine kububaha. Bari guhita bamubwira ngo duhe ifoto, duhe ifoto, duhe ifoto. Namwe bijya bibabaho se? Ubwo nyine ari amazina ya danger mufite. Imeze neza, ni sawa chérie. Chérie, nzagutama ni ukuri. Uba uri hano ryari? Ese tugira umunsi ntawo tugira? Ariko ni hano ukorera? Ni hano nkorera. Nzagaruka njye, mpora hano ni ukuri. Simbizi se. Mpora hano, nzaza ngutema chérie, ujye ufurowinga. Okay, uri kumva nyine ni abantu badukunda, abafana bacu, ni ukubatamo ubusa. Abafana ko bari benshi koko, tuzajya dutamo. Dore Danizo rero, muramubona, turahuye, mwamubonye Danizo, bantu bo kuri Guys. Marita TV. Marita ni mumwiteho, ni umumama mwiza, murabona ukuntu arakeye. Utamubona gutya, utamubona gutya Marita, utabona Marita gutya ukamusuzugura. Ndi guseka, nta kibazo. Ndi kukuvunyishiriza wowe ugase, iyo bari kukuvunyishiriza uba akarumirwa ngo Okay, ngiye kumva umunwa. Ubu njyewe ndi nk'umujete, ndi nk'umujete uri basanzwe kuvunyishiriza bazi ko nseka. Guys, Marita nubwo aseka ubusa, ariko ni umumama mwiza, ntari birye. Umwana mwiza. Mumukunde, ubu ndi kumukundisha Umumama. abantu. Ni mumukunde guys, ntabwo muzicuza kuba mwarakunze Marita. Igosha mu nkunde, ubwo ngubwo ndahita mbona n'umugabo. Umugabo direct wawe. Tubabwira bakomeze. Umugabo wamubonye, nanjye ndiwe, nanjye sindi umugore. Ko wamugani usebe ko mubyaye mwuka byara. Guys, Imyaka ni tumugira imibare. umugabo. Imyaka ni imibare. Reka. Twigendere. Okay, Danizo, urabasezeye? Bye. Okay. Twinjire mu modoka. Tuzongera tumutumire, azagaruka, ni mwiza, turamukunda. Okay, thank you. Ariko njye telefone nayibuze. Na n'ubu se? Wabo usibye kutugenda. Eee. Umva rero nkubwire, wabo papa ntukamukabya. Turanyura kijya mu gasabo, tujye. Nkumva nyine nkubwire.